tuyungo no kuvuga ngo nago gusa nabivugira kuri kamera buri yara ariko nungu muna wakunda anu mkoga ugasa mkoga enda yara kimi yari kumutanyini gawanda yoku wano koti kaka nige kui chumo anu wacho kwenye nijira kuru sango na nungu mkoga nawe inawe nijira kuru nago vjabur zibura mngaka vansi mngaka vansi ndibi kaini ata ima nda minyaka tangundi na ima ugunda minyaka ngundi uyungu yuko ya yuko mnina wako urumva uyungu yu vjari vjajeze mubino vjo kubana njari kwa rumba jire ubudyo ijite itirizo chivazo rumba yuji mga tukabo nara yuko imye harijeru tanjira kugabanyuka yuji mga ataka iguha ubufite shuwa yuko mwakomezanya cyangwa se warugabaje mikino babaswa n'abantu bakora mariage ubu ngubu kuno nyine mukundana mugakora mariage rugo rwanyu ni rukomere ariko rwa babandi wowe wita bahuye bagaterurana bamaranye imyaka 5 mu nzu 10 mu nzu 15 babyanye abana batatu wowe koze mariage witwa ngo ari mu buryo bwiza bwo ku mugore cyangwa umugabo ugasanga ntumaze n'umwaka mu rugo cy'amezi abiri mbere na mbere yo mwumvishe yo muri gupanga kubana mufite imishinga myinshi yo kubana byinshi mwakora cyane mumaze kubana ariko nyine mbere na mbere twa dufite gahunda yo gukora ubukwe ibindi byose twabipanga nyuma ariko ibintu byose byabanje kugira ute guca mu buryo nyine bimwe by'ababyeyi baba bakeneye ko mubanza kubinyuza amafamiye ya urumva rero ibindi byose twa twapanze nyuma byari buze nyuma n'indi mishinga tugifatanya wenda itari muri izo gahunda zo kuba tuvuga ngo twari bukore tubana yes nizere ko mbese fresh nizere ko mbese neza amamu dukurikiye muri mu bice bitandukanye hirya no hino ku isi epic media tv nitwa Patrick Dentina tugaruka mukuru agiye atandukanye abavugwa hirya no hino mu isi dutuye as we proceed to give opportunity turi kumwe n'abantu kuri kamera yanyu murimo kubona basa neza cyane naga couple bona gasa ne couple cyangwa bivuze nabi umeze neza naho ni fresh makurusi ni meza ikonguki yera nta asma bayita keza ayo so wayanyita fresh naho meze neza cyane kaze mu kigano yakoze ndo tuwaje n'uyu mujamandi oya Zeni zabura ariko ya nagariye niriho oya nagariye umusa bimeze fresh cyagufero cyaje kigera mu maso oya nagaruka kubihisha acamusa nta kibazo kabisa none se witwa ngo cyo fizoji the best fizoji iyi ni compresse akunda oya twarakundanaga ariko ntabwo tugikunda napfuye fasha gute oya ntabwo namufasha nshya inyuma ya ni kwa kundi nyine ukundana n'umuntu nyuma ugasanga nyine musanga bafitanye isano nibyo byabijemo ya ni ngombwa ko tubihagarika ariko wenda ubucuti bwarakomeje nyuma kubera yuko twasanze dufitanye isano gusa nyine biragoranye kubyumva ariko ya ubu twakomeje ubucuti ubukupure byakupure byavuyeho kubera yuko nyine yumva harimo ibintu by'amasano ya byahagarikiye aho ngaho ubu ni ubuvandimwe n'ubucuti busanzwe izo ibyo ni ibyo numvise mwarakundanaga muza gusanga mufitanye isano gusa hari hatarashya hari iki cyawe ari mubyara wanjye hari atarashya ubu mwe mutararyama cyane kabisa mwe mukunagite gihe kingana nk'umwaka muhura muganira cyane rwose cyane wabyara barabyara ntoya ubumva ni kwa kundi ukundana n'umuntu ariko utegereje kuzakora ibyo bintu wenda avuga ati nzabikore tumaze kubana ukabitegereza gutyo ngo muri make nagiye kumupresenta famiye bamubaza umuryango akomokaho
bamubaza umuryango akomokaho aza gusanga ari mubyara wanjye byabigize kuri etape kumujya ku presidentinga mu rugo cyane rwose kabisa twapanga kubana twapangaga kubana yabiterwa ntabwo ari abantu bose bakunda ibyo bintu yabiterwa hari ababikora n'abatabikora natwe turi mu bantu batabikoze ibyo ntibyabura kubera yuko abantu baba bahura baganira ibyo byo ntibyabura rero se umuntu aje kureba nyine barasita nawe umuhanzi umusani umusitari akenshi nyine ibintu byo kurambika uba usanga ari n'ibintu byawe urumva kugira ngo ukunane n'umukobwa umwaka mutararyamana mwabyitwayeho burya impamvu wenda mudufata muri urwo rwego sinabihakana bibaho ariko urumva nk'umuntu mufitanye gahunda yo kubana nawe arabanza akakwiryaho kugira ngo nyine ubiharanire urumva uramutse uryamanye nawe hari n'ibyo uvuga ati wapi namubonye abantu ndacyashaka iki ariko noneho ugira ya matsiko ugahora umwirukaho akakwibuza akakwima n'ibyo bikarangira nyine uvuze ati noneho reka nshyira agapira hasi nshyira umwana amaguru reka gusaba ko muryamana gusaba ko muryamana yaba ntibyabura gusubiza ngo iki namusubizaga ko bitakundanye bakamubana cyane rwose ndetse mugeze mu rugo wagiye kwerekana urumva ibirori cyangwa ukuntu n'amanyama aho ngaho aba yakubiswe hasi ibirori bitegereje ubwo nyine urumva umubyeyi ashobora kubona wenda napfe kukumenya ariko kwa kundi mba muganira uvuga he ya birangira nyine abimenye gutyo kubera yuko namubwiye ababyeyi banjye barabazi yawe kubera yuko urumva ababyeyi baba baragiye b'abantu batandukanye ntibabashe kubonana no kugira ngo bahuze abana ngo baganire yabirangira twebwe duhuye gutyo ariko nanone urumva birababaje nyine kuba ubura umuntu ukunda ariko nyine nabyo iyo ubimenye ko byagenze gutyo urihangana kubera ko ntacyo n'undi wabirenzaho ababyeyi ntabwo wabanje kuhagira abasazi wowe ucyumva nyine muri iyo situwasiyo yo kumva nyine barakubwiye umukobwa mufitanye isano n'ibiki n'ibiki wabyakiriye gute wowe ntabwo byabura nyine kubyiyumvisha no kubyakira urumva igihe kingana n'umwaka mwariteguye ntabwo biba byoroshye ariko nyine umukecuru arakomeza akakuganiriza akakubwira ati wa mwana we wari ukoze amahano ariko usibye nkamubwira ati se nimba narasanze ari mubyara wanjye kandi numva ko ababyara babyarana ubundi mwaturetse tukibana ati reka ni amahano ibyo byari imyumvire y'abakera ariko abantu bize basobanutse ntabwo icyo bintu bikiba urabizi hari imihango ya kera cyangwa se imico ya kera yagiye icika kuri ubu za kirazira nyine nawe urabizi ko nyinshi zagiye zicika umwana bamubwaga ngo nuryama ngo mumuvure murahinduka umukobwa cyangwa umusore ariko bwari uburyo bwo kugira ngo bakange b'abana nyine bumve ko kiriya ari igikoresho abantu baba bakoresha mu buzima bwa buri munsi urumva nkirayemo ejo bakakengeramo ntabwo byaba ari sawa mbese ubu bakikubwira bati mubyara wawe ntabwo mvuze wenda abantu batankunze ukaba arimo bashaka impamvu iki ni cyo kitekereza ibyo natekereje nyine urumva mbere aba ari ukubabara wenda ntiwabyitaho ko kuvuga ngo ababyeyi ntibankunze ko iyo bakwakire bakakushyira mu rugo bakakwakira ukabona ibintu byose bimeze neza bigapfira nyine mu kuganira yanabyakire nabi ariko nyine urumva na nyuma nageze mu rugo mbaza ababyeyi yaba arabinsobanura ariko urumva narabyakiriye nubwo byagoranye ariko narabyakiriye wari wa muntu waguteraga imitoma noneho gutangira kumva noneho ko mufitanye isano nawe tuvuga tugira ngo wamugane n'iby'imiryango
yankundaga nubundi nokora ari amaraso nyine oya nagije nabitekeje ko era yuko yowe n'umuntu utamuzi mugashimana mugakundana murakundana utitaye ngo ari guturuka cyangwa ari kuvaye ibyo sinabyitaye ngo na maraso niki ya wita ku rukundo ko nirwo rwa mbere nyine niba ari cyo cyari cya mbere nicyo cyakozwe n'undi nyuma y'uko wenda umuntu yatekereza ibindi ntabwo nigize ntekereza ngo urwo rukundo yarunze kwa amaraso iki oya bya nyine ubwo byari ngombwa ko dukundana ariko nanone ntibirangire neza kubera ko urumva ko bitarangiye neza nta kundi nyine umuntu arabyihanganira kuko ikibazo si icyacu ya twakisanzemo kandi nyine tubasha no kukinyuramo ibintu birarangira nta kibazo wavuze ngo ikibazo si icyacu ikibazo ni icyacu ikibazo ni icy'ababyeyi nyine urumva kwa gutandukana ntibabashe guhura bahuza abana bamenyane ya urumva nicyo kibazo kandi nabo nanone ntawamenye hari impamvu yatumye n'ibyo biba baba ahantu hatandukanye ya ariko ikibazo si kiba ari icy'abana kubera yuko ntago twe tuba tubizi wowe ushinzwe uhuye n'umuntu gutyo gusa bikarangira nyine gutyo ibyo bindi ubimenya nyuma ariko wahuye n'umuntu izo jini rese umujya gusigiye urumva wakunanye n'umuntu umwaka wose waranihanganye wenda ubona warajyaga no kuryamana n'abandi ukavuga uti ngo wenda niba nzashyira mu rugo isomo byansigiye harimo isomo ryo kwihangana kwihangana gukomeye ariko nanone bikaba byanafasha n'urubyiruko cyangwa se n'ababyeyi badahuza abana badahuza imiryango nk'ubu ngubu nshobora kuba ntuye ahangaha hari umuntu utuye Nyamata tuvukana ufite abana bakarinda biga primaire secondaire bakarangiza nta n'umwe uziranye n'undi ejo bagakubitana mu mashuri bakaba barakundanye urumva abenshi baranabyarana ari bashiki babo bo kwa se wabo babyara babo bo kwa shangazi n'iki byose urumva gusa ngewe inama cyangwa se igitekerezo natangaho hano kuko nanjye byansigiye isomo igitekerezo natanga ni uko bagomba aho umuryango uri byibura bajye banabereka amafoto uko umwaka ushize unduje kuko uko umuntu agenda kuragenda anahinduka ugata uyu ni mushiki wawe ni mubyara wawe gutyo ku buryo bizabigera kuri urwo rwego ariko abana baramenyanye ndumva ari ryo somo cyangwa se ari nabwo butumwa natanga ku miryango igiye ituye kuri ahantu hatandukanye nk'ubu hari abantu tuvukana cyangwa se b'abafamiliye cyangwa se njye ntazi nabo batanze ariko ugasanga ababyeyi babo ubu bazi kuko ababyeyi nibo bantu bakunda gusurana ariko aho kugira ngo bohereze abana mu mafamiliye bo bakunda gusurana ubwabo ugasanga uzi so wanyu nyogosenge ariko abana b'utabazi ugasanga nta n'umwe uzi waba unazi ukabuza abakuru nabo bagiye bagera muri famiye bakababwa ati twebwe turi babyara abana ariko abagiye bavuka nyuma ntubazi abana babyaye ntubazi ubwo ni nk'abuzukuru mu muryango n'abuzukuru bazamenya na gutya cyangwa abuzukuru ni ikibazo gikomeye hari abantu nanone bihutira guhita baryamana ugasanga uyu munsi kuko iyi minsi abantu barakundana bagahita baryamana ni ikibazo ku bantu bakundana bagahita baryamana buriya biterwa nyine n'uko mwahuye buriya uko wiyeretse umuntu niko agufata niba uhuye n'umuntu akishimira yuko mwaryamana nibyo n'ubundi akora nawe arabigufashamo akabigukorera so niba uhuye n'umuntu ntakwereka imico yuko akeneye yuko mwahura mbere ngo muhite hari abahura mbere bakerekana ko bashaka kuhita babikora ya aho uyu uhuye n'umusore ukabimwereka arabigukorera wahora n'umukobwa ubikeneye nawe akabigukorera si bose rero bahura ngo bahite bumva ko
bahuza uwo mubano ari uko baryamanye. Inama nabagira ni uko nyine mbere na mbere ugomba kubanza gushishoza kandi wanabikora bikabamo ubwirinzi kugira ngo havutse n'icyo kibazo cyo kumenya yuko usanze umuntu ari umuvandimwe wawe mwaba mwaryamanye ariko mwarakoresheje ubwirinzi wenda nimube mwarabyaranye kuko iyo hajemo kubyara yumva nanone yabyaranye ikibazo gikomeye cyane. Kora none ahantu bavuga bati avansi nayo aba ari ingenzi abantu bagifite imyumvire nyine yo kumva ko avansi nayo ikenewe. Ya baracyahari cyane rwose bumva ko iyo myumvire igihara kandi biba biri ngombwa ko agomba gukundana n'umuntu. Avansi imeze gute ko nasobanukiwe avansi imeze gute avansi kumuhura n'umuntu ko bati ntago ntago mbese tutarajyana nani tumara kimwe n'umunsi wa mbere n'abahura bwa mbere ngabanza ku munsi wa mbere bagihura ya bikahita biba ariko si kuri bose ntago ari kuri bose pe kandi urukundo nta nubwo ruva mu ntago ruva mu kuryamana tekereza nyine kuko wenda ikimenyetso cy'uko ukundana n'umuntu ari uko mwaryamanye n'ibiki n'ibiki ya barahari babitekereza kandi banabifata babifata nk'igihango kinakomeye cyane kandi buriya ntabwo icyaba ari igihango gikomeye cyane ibindi bikorwa bihari bigaragaza urukundo birahari bidasobanuye yuko kuryamana ari byo byatuma umuntu ugukunda cyangwa kubona ko umuntu mukundana ari uko mubanje kuryamana ya ntabwo ari kuri bose kandi nta nubwo buriya ari n'umuco mwiza kugira ngo wumve yuko mugenzi wawe wamwizera ariko muryamanye. Ushobora kureba nk'uko niba ukubagahita kujyana rwose ntiyakoze pe niyo mujene mbona hano ya ibanga nyine ni kwa kwihangana kuba kuri mu maraso y'umuntu hakabamo no kumvikana kandi niba njye mbikubwiye nkakubwira yuko nyine ko wenda ukeneye kuzaryamana twarabanye ukwihangana kandi ukananyumva byarashobotse yuko yihangana akanyumva kananjye ashobora kubikora kubera yuko nyine numvaga ko ari we bigomba kuba ariko nyine urumva ibanga twarihanganye tu saba kwihangana kandi n'icyizere ntabwo bura byaba ngombwa ko cyava mu kuryamana ya no kwihangana no kwizerana. Bizo hari abantu bavuga bati gukundana n'umuntu wo mudafite intego zo kubana niyo mpamvu nyine bumva intego y'ubu ngubu yose ari uguhita urandika n'uko abantu babakundana nta ntego ntabwo icyabafashije no kumwakundanya mupfanga kubana ya urumva iyo mugikundana hari igihe iyo mugikundana mu mezi ya mbere ari igihe uvuga ati ni byari nduhuye n'umuntu uhuye n'umuntu tugakundana nzahura n'undi gutyo ya twarakundanye iminsi igenda ikura ariko nyine urumva ko abantu bari gukundana mba mupanga ibintu byinshi mbere na mbere iyo muri gupanga kubana mufite imishinga myinshi yo kubana byinshi mwakora cyane mumaze kubana ariko nyine mbere na mbere twari dufite gahunda yo gukora ubukwe ibindi byose twabipanga nyuma ariko ibintu byose byabanje kujya bite guca mu buryo nyine bimwe by'ababyeyi baba bakeneye ko mubanza kubinyuza amafamiye ya urumva rero ibindi byose twari twapanze nyuma byari buze nyuma n'indi mishinga tugifatanya wenda itari muri izo gahunda zo kuba tuvuga ngo twari bukore tubana ya wenda ibyo bindi byarapfuye ariko hari indi mishinga tugikora nawe nk'abavandimwe yamfasha nanjye nkamufasha izo hari abantu bavuga bati umujene nkawe ntabwo byoroshye ko ushobora kumarana n'umuntu umwaka. Abo bantu barahari ntabwo byagera nyine abantu bakunda gutekerereza abana akaba ajyaga ahandi usaba mbwira ko nta handi wajya ntabwo uzi ko umuntu akwigira umushinga usa maze umwaka n'ahandi hano urajya niba mucaga inyuma kuko tuyunguye ni ukuvuga ngo ntago gusa nabivugira kuri kamera buriya ara ukuntu ari ukuntu ngo umuntu akundana n'umukobwa ugasanga umukobwa wenda yarapimye ariko mufite nyine gahunda yo kubana kuko ati reka ndeke kwica umubano wacu ariko njye nigira kuruhande ugasanga wenda n'uyu mukobwa nawe
Inawe yigira ku Rwanda? Nago byabura. Ibyo birashoboka kuba. Yigira ku Rwanda nawe. Nge naho najyaga. Niyo izi mpamvu se. Yegisi tubamo tuba tuba mu bintu byinshi. Kimwe uko bitanabura. None se umuntu nabaho ari igihe wumva yuko inyungu z'umuntu ukunda arizo za mbere. Wenda ibindi ukabikora ku Rwanda ariko inyungu z'umuntu ukunda wenda zikaza mbere. Ariko simvuze ko nabikoze. Ntabwo nabikoze. Ubwo abandi bisobanurire yego bizo hari abantu babana ariko bakabana batarajya kwerekana muri famiye bakabana nyine bakubitana nk'imihanda bagahita batana bagatangira kubana nicyo ubabwira se babanye n'imiryango itabizi batari abavandimwe batari abafamiye ugasanga ushatse umukobwa bisanzwe ukazajya kumwerekana nyuma mubyaye nka babiri cyangwa batatu nanjye kari akantu kajya kantangaza cyane kajya kantangaza ugabona uhuye n'umuntu ejo ukabura amubwira ati ngiye nshaka kugira umugore bigakubitana n'uko nawe wenda yabishakaga nanone ntago biba n'igihe bitaba ngombwa gutyo n'igihe bitaba ngombwa ko mukubitana gutyo igihe mukubitana yego imihanda gutyo nk'uko abantu bose bahura mugakundana mwamara gukundana hari igihe mukundana muri icyo gihe ukamutera inda bimwe twabwahura n'umuntu mu minsi ya mbere mu mezi ya mbere ukamutera inda akavuga ati rero aho kugira ngo uteze ifamiye yawe nanjye ngire ibiki wenda afite ubushobozi buke bwo kuba yavuga ati ubyarire mu rugo nta muntu akagufata akagushyira mu rugo uno mwana arabizi ibyo byo birashoboka ntabwo ari bose babikora kubera izindi gahunda ariko abenshi b'iki gihe bari kubana kubera ko yamuteye inda batavuga ati reka ngerageza kugira ngo ajye n'ibiki nawe wanyu wazamenye ko ateye umunda agiye ku mihanda abizi ari amafamiye menshi umukobwa wababwira ko atwite umva nk'uko bajugunya igipapuro mu myanda bahita baguta ku muhanda hari igihe rero umusore ahita agushyira mu rugo mukabana iyo mubanye umwaka umwe ibiri itatu yamaze kugushima nk'umugore mu rugo hari n'ubyarira undi gutyo kwezi kumwe bagahita batana batashimanye bakabana kuko babyaranye ya hari n'abo bikunda bakabana ya yamara kubona ko yaba umugore mu rugo akabona akagira ute ati noneho kampange njye kumwerekana cyangwa se n'ubukwe noneho bukorwe bya nyabyo n'abo bana bahari cyane dore ko mu rugo ko nta n'imikino baba n'abantu bakora mariyaje ubungubu kuno nyine mukundana mugakora mariyaje urugo rwanyu ntirukomere ariko urwa babandi wowe wita bahuye bagaterurana bamaranye imyaka itanu mu nzu cumi n'itanu babyanye abana batatu wowe ukoze mariyaje witwa ngo wari uri mu buryo bwiza bwo kuba umugore cyangwa umugabo ugasanga ntumaze n'umwaka mu rugo cy'amezi abiri byose birashoboka icyangombwa ni uko hari urukundo ku bantu babiri cyane birakwiye ko umuntu abana n'undi kubera muteye inda oya nanone ntibikwiye nicyo nakubwiraga kwa guhura n'umuntu ukihangana mukabasha kumvikana kuri icyo kintu ariko kuri isi y'ubu biragoranye kugira ngo abantu babyumve bimwe nakubwene hari utumva yuko urukundo rwe n'utamuha ngo muryamane shara nicyo mwavugana mu gitondo ahita abyuka hanakubyutse kandi yitwaga ngo ni boyfriend wawe cyangwa ni girlfriend wawe bikunze kuba ku bajama abajama niyo bakunze kubibwira ababebi mugihura urabizi abakobwa igihe ukunda n'umukobwa noneho uri mu myaka mike cyane utanabimenyere cyangwa udasanzwe anabizi abizi ku munwa gusa rero wakeneye rwa rukundo abanza amenyere agira ute wenda n'ibyo azajya kubikora nyuma avuga ati byibuze ngiye kubikora mfite risike n'uburyo nabitekereje ariko ugasanga umuntu aramubwira ngo tubanze tubikore yabyanga tayari ngo guhita kubyoka byambayeho cyane ntabwo byabura kandi ni abantu bose twahuye usibye n'ibyo n'inshuti muhura mu nzira y'igihe mwamarangiye muri inshuti akabikubwira ariko ukamubwira ati uya icyo si cyo cyatuma ubucuti bwacu bugirite bukomera cyangwa se buhora burambye cyangwa tugahora tuganira cyangwa tugakundana kubera yuko njye nawe nta nubwo aba ari byiza kugira ngo ubundi umuntu amenye uko wowe uremye mu gihe wamu ubundi bavuga yuko
uburenganzira bw'ubwambure bw'umugore ari bw'umugabo. Mu gihe rero utaramushyira mu rugo, nta burenganzira buri bufite bwo kugira ute bwo kuvuga ngo mugiye kubyara. Kugira ngo turyamane yuko ukabona urabyanze ahise agenda watekerezaga iki? Ya nose n'ubyumva nyine utekereza yuko nicyo kintu yaje gushaka. Nta rukundo yaramfitiye, yankundiye yuko agomba kugira ute kuryamana nanjye, ugahita unabibona yuko niyo uza gukora ikosa ukaryamana nawe. Bwari buke n'ubundi bikomeza kuko icyo yashakaga ni iki, ni uko muryamana. Wabona rero bidakunze aragiye vuba, turiya nta rukundo yaramfite, n'ubundi yashakaga ko njye nawe turyamana. Kuko ngo n'ubundi tuvute n'ubundi niyo bibana ubundi yari kugenda. Nta kuko nicyo cyamuzanye, kandi ubibonye mbere yuko unabikora, ubonye mbere yuko abikora, wowe warakubwiye ati tubikore gutyo urabyanze, ahise agira uko ahise agenda. Guhita ubona nyine umuntu uwo ari we. Kuko uvuga ati n'urukundo rwacu byanga bikunda, uno muntu nza gukundana nawe yari kuzajya abikorera ahandi, nkazabimenya cyangwa se n'ingeso ikaba muri wikura. Uwo muntu nta mugabo w'umurimo. Tizo, hari abantu bavuga bati nanone hari igihe umukobwa abona utaba imyaka akavuga ati yose hari undi ubyaka. Ati yo yose ubwo atabiye nyakanshi inyuma. Hano ufite iyo myumvire? Ahubwo nk'umujama, kuba jama cyane binatubaho. Avuga ati bebi nimba dukundana, reka kugira ngo nemere ko cyangwa se ndebe ko nkunda. Urabizi ibintu by'amagambo abenshi ntabwo tuba tubikozwa. Uravuga ngo ndagukunda ndagukunda ndagukunda, ejo ukamwaka iyo bizi cyangwa se kiza wayimwaka ukabona arayikwima. Avuga ati umuntu uko waba uraririmba ngo ayiraviyu umesaje udutima rekareka, twaba twicaranye namubwira agakisi nkabona nkubisa ka hano, kandi jyewe ndadashaka ko ku munwa. Avuga ati si ibi ni ibiki, utangira gutaha ufite urwikekwe. Kandi mvuga ngo ntarabikoze, mwumva se ako ku munwa birahagije, biraho nabyo ubu ntabwo nabikora. Utangira kugira urwikekwe muri wowe ukavuga ati yo mu bebi. Kandi wenda urugero bikunda nko kuba sister bafite akazi, ukabona arakira abakiriya neza, kandi nkawe nka boyfriend wenda wicaye hariya nawe waje gufata agafanta cyangwa se ako kabiya kamwe, ukabona se kuriya mukiriya musuhuje kuriya bimeze bite njyewe, kandi nkabona atanyisanzuyeho, kandi nyamara wenda ari n'igihe aba anagukunda. Avuga ati okereka ntangire mugerageze byibura mwaka avansi. Mwaka avansi ndebe kayima, natayima ndamenya ko atankunda, nayima ubwo ndamenya ko ankunda. Uyu nguyu uko yayikwimye ntabwo agukunda? Urumva uyu nguyu byari byageze mu bintu byo kubana. Njye ariko arumbajije uburyo igitekerezo kibazo arumva. Iyo uyu mwatsi ukabona arayikwimye, hari igihe rutangira kugabanyuka. Iyo uyu mwatsi akayiguha, uba ufite shuwa yuko mwakomezanya cyangwa se warugabanya. Ubwo barabizi nyine abajama barabizi. Uyu mukobwa we akikubwira wowe muri wowe rwaragabanye cyangwa se abatekana ihangane mati? Kubera ukuntu namukundaga nyine ubwo byatumye biba ngombwa ko nihangana nyine mfiramo. Umuntu akunda umuntu akamwima barakomeza cyane. Ubwo naciye kure wowe ubwo uhise ugera hano. Igihe cyose ujya ukunda umuntu ntabwo mwapfa, kuko uzi neza yuko isaha n'isaha bishobora. Ariko ntabwo abantu bose batekereza kimwe mister, ntabwo bose nakubwiye nyine hari ubyumva atakubwiye ati wapi njyewe n'ibitaba ubwo nyine sha wapi, agatangira kujya agabanya urukundo, guhura bikaba gake, ibintu byose bigatangira kugenda bigabanuka bikarangira umubuze kubera icyo kintu gusa mwapfuye. Nta n'ikindi, ntabwo usanze uri kumuca inyuma, nawe yewe n'umusanze ari kuguca inyuma, nta n'irindi kosa umusanze. Si byo bituma nanone
abantu benshi kuri iki gihe nibyo bapfa gucana inyuma wenda ashaka kunsanga ndi nka girlfriend we ndi gusomana n'undi muntu cyangwa se akasanga ndi kumwe n'undi muntu tukabishwanira ibyo birumvikana muri kupra kenshi nibyo abantu bakunze gupfa nta n'ibindi bintu nawe uzabireba ariko mu gihe noneho njye nawe ubwe ibintu bikunda ntabwo bikunda ko twaryamana uri kunsezeranya ko wenda tugeze no mu gihe umva kuvuga ngo uhuye n'umuntu bwa bimwe nakubwiraga nubwo muhura bwa mbere kumuhura n'umuntu bwa mbere urabona tuba tugenda ahantu henshi ujya mu mashuri ahantu ugahura n'umusore mukaganira tukatumva arakubwiye ati twagiye ndamufitanye nibwo mwari muhuye wenda mutangiye kumwe abantu nyine urumva utangiye kugira umushuti utangiye kumugira nibwo utangiye ubundi kugira umuntu inshuti iyo muhuye nk'uko wenda nk'ubutani bo mwahura mukaganira kuko mujye muri ahantu bwa mbere mugana nyine biri rusange bibiri bidakabije ariko umuntu akitira kuvuga ati tugende tugeze tugende nyine tubaze se uyu muntu nawe mpamvu uhita wibaza nk'umuntu wifata akakubwira gutyo uburyo aba afate nk'umugarfe urumva kandi niyo bigeze ku muntu yakunze akenshi n'igihe usanga ariko yifata ariko rero wenda nkungure nk'abo ufite tatuwaje utandukanye n'umutima wawe akenshi iyo umukobwa nyine wamuranye tatuwaje wumva ari ikirango yaba bikeka ibintu byinshi cyane bakakwita indaya bakakwita amazina yose abaho ariko buriya umuntu ntabwo ari umubiri umuntu ni umutima we cyangwa se ikimugizemo indani ya nubona nsa gutya ntuzakeke ko ku mutima wenda nanjye mba mfite uburara bwinshi oya niyo mpamvu rero nkubwira ngo umbonye ushobora kuhita umubona watisha uriya mukobwa nyimufatisha rwose aramba kandi byahe urumva wa uracyarisuye ndiyo ese urabona nsa nkayo mbese nziza aho babirebera heza ubundi se babirebera kubera yuko nyine abantu benshi yakurebera inyuma nk'uko ukiri batatu waje zanjye bati wapi nkuri ahubwo ubanza byenda ifite abantu batandukanye ngenzi ifite umubiri wose ni ku mubiri ahandi hose nyine ariko havuyemo imyanya y'ibanga nziza ndetse nyuma y'uko nyine rero sheshipu yo kubana yipfuye ubu noneho umubanye mute ntabwo ujya wisanga wenda wongeye kumutera imitoma ngiye nyimutera cyangwa yintera oya ubu ngubu iyo tubanye ngo mugabo mwiza ubu ngubu uko tubanye ni kivandimwe oya ni ubesite bwavuye kubera yuko buriya utugira uko ubifata kubera yuko n'uburyo wamwiyumvagamo utangira kumva yuko n'ubundi yari yamaraso y'ubuvandimwe ya turakundana bisanzwe kivandimwe icyo yansaba cyose mufasha aramufasha na icya rwose kimwe nuko nawe yayimpereza gufuwa ni kaba kakirimo oya tuba twararangije kwiyakira ubu ngubu ndetse nyine wenda ntabwo tubuze no kubatinda kugira ngo tubare kimwe inagendere mu zindi gahunda inama mugira abantu bukurikije ibyababayeho tubare kumwe inama tugira ku bantu byabayeho mbere na mbere ndahera ku babyeyi ababyeyi bajye babwira abana babo imiryango babereke uko bimeze babasure ya kandi natwe mu bana nitujya dukundana tujye tugerageza mu gihe turi guhura bwa mbere tubashe kubwirana imiryango aho uvuka kugira ngo n'icyo utumva wenda ujye kubaza iwanyu kubera ko bishobora guhita byumvikana ko wahita umumenya yayo wowe n'icyo wabwira abantu mwakuye muri iri somo ry'ababayeho hanyuma turi imbere n'indi ni imwe y'ubutanu y'utubu cyane yawe dusoze yo inama nababwira njye ni uko icya mbere bahuza abana imiryango ikamenyana ndumva nta kindi
nanditse SMS zidenga ibihumbi muri bidi yawe nafashwe n'ikiniga none ninje tage turi kurashushwa imyambi ubwitanje n'umudabanyeka kutabibona nyamara inshuti zawe zose zirashona nta kindi wakora udasibye ku nkoto za nkwiduka inyuma cyane cyane mvuza amadebe boshye umukaraza ko gataye kawe n'ukudi karanca kazako kamwenyu kawe disiwe kabandwaza hane nubwo nzonga narwara umusonga wa mbere mu ba mbere uhiga ibisonga Fizzo G the best is good nitwa dutoma na mutera yitwa Fizzo G the best tuzagaruka n'ubutaha kandi so much mwakoze cyane kudukurikirana kuba natwe reka dusubire mu ngano ryacu bita agatamune.